ngira ngo murabizi iyi ni Ramba TV nk'ibisanzwe. Banza ureba aho hasi ukande kuri subscribe kugira ngo nyine wiyunge ku muryango. None urumva wakomeza kureba utari mu muryango wacu se ujya. Banza ukande subscribe. Nk'ibisanzwe rero ngira ngo murabizi hari ikintu cyitwa philosophy, ari nacyo ahanini ubu buzima tubayemo ariho bushingiye kugeza amagingo. Niyo mpamvu uyu munsi mba nafashe akanya ngo mbanze nze musobanurire ibintu bigendanye na philosophy, noneho turebe n'amategeko mbega dushobora gukurikiza muri ubu buzima nyine kugira ngo tube successful, cyangwa se kugira ngo tubeho neza ndetse tugire no kubyo dushaka. Buriya hari ikintu mutari muzi ku bintu byerekeranye na philosophy. Kera mu gihugu harambega mu Bugiriki habayeho abantu, ariko mbega ni naho haturutse abantu ba mbere mu bintu bijyanye n'imitekerereze, ari nabyo kugeza aya magingo dusa nkaho dushingiyeho mbega mu mibereho yacu ya buri munsi. Noneho kamanzi some kutuzi kugira ngo mbone kamurare, noneho nse turebe ibyo ari byo. Buriya ubu buzima tubayemo hari ahantu bufite isoko, cyangwa se hari ahantu mbega buturuka kugira ngo mbega abantu nkatwe tube twitwara dutya, cyangwa se mbega tube dukora ibintu bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu tugiye kurebera hamwe amategeko 100 mbega twagakwiye gukurikiza muri ubu buzima. Ba bantu mbega muba mutazi ngo biva he bijya he, ese bari abantu bitwara kuriya biterwa n'iki? Ndagusaba gutega amatwi, banza ureba aho hasi ko wakanze kuri subscribe kugira ngo umuryango wacu waguke ube mugari. Ndagira ngo twumva aya magambo yavuzwe n'umuntu mbega ba bantu ba kera bari abahanga ba philosophy. Ndagira ngo rero twumve. If you are a giver, remember to learn your limits. Dutangiranye n'amagambo agira ati, cyangwa se batubwira bati, niba uri wa muntu utanga ugomba kugira aho ugarukiriza. Ntabwo mbega ari ngombwa gutanga buri gihe mbega ngo uhore utanga, oya, ugomba kugira aho ugarukiriza. Niba uri wa muntu mbega utanga, gira aho ugarukiriza. Because the takers don't have any. Kubera ko mbega bari abantu uhereza, cyangwa se bari abantu bakira ibyo ubaha nta na kimwe bafite. Mbega urabona, niba umuntu udafite icyaha afite, mbega ni ukuvuga ngo iteka ryose uzahora umuhereza. Rero wowe utanga ugomba kugira aho ugarukiriza. Ni ibintu byumvikana. Don't waste your time with explanations. Ni ukuvuga ngo wowe mbega wita umwanya wawe utanga ibisobanuro. Gira aho ugarukiriza mu gutanga mbega, kubera ko bariya buha mbega nta na kimwe bafite. Ikindi kandi ntiwirirwe mbega uta umwanya wawe ubasobanura ngo byagenze gutya, oya, iturize wowe. People only hear what they want to hear. Ni ukuvuga ngo abantu mbega abantu bazumva, cyangwa se abantu bashaka kumva ibyo bakeneye kumva. Ni ukuvuga ngo wowe ushobora kuvuga menshi, ariko buriya abantu bo bumva hari icyo baba bashaka kumva. Accept criticism, but never accept disrespect. Uzemere mbega bari abantu bakugaya, uzajya mbega ubemera. Mbega bari abantu mbega bavuga ati uriya muntu mbega yakoze amakosa hano, bari abantu nabi ingenzi cyane. Ahubwo ikintu uzange kubahukwa. Umuntu uzakuza ntagasuzuguro, we ibyo ngibyo mbega ntuzabyemere, uzagenda uvunira mu mavi pe. Uzagenda mbega uvunira mu mavi. Ahubwo wowe icyo ukwiye kwemera, bari abantu bakunenga bavuga ngo hariya yakoze ikosa, abo bantu nabigenza, abo ngabo uzajya bemera. Ariko bari abantu bavuga ngo kirani mbega bashaka kukuza ntagasuzuguro, abo ngabo ngo ugomba kugenda uvunira mu mavi. Never give up on something you really want. Ntuzigere uva ku izima ku kintu
ushaka mbega cya kintu ushaka by'ukuri pe ntuzigere uva ku izima igihe wagitangiye. Ibyo mbabwira buriya ni ukuvuga ngo niba watangiye gukora ikintu cyangwa se mbega wumva ushaka ikintu pe mbega ushaka kukigeraho ntuzigere ucika intege kabone n'ubwo wagwa hasi inshuro 1000. Buriya inshuro y'1,000 ushobora guhaguruka. Nibyo mbabwira mbega niba winjiye mu kintu gikomeze pe wicika intege. Ni ukuvuga ngo komereza aho ngaho huri kabone n'ubwo waba uri kugwa hasi hari igihe kiba kizagera ugahaguruka. It's difficult to wait, but it's more difficult to regret. Buriya ngo biragoye mbega biragoye kugira iki gutegereza biragoye ariko noneho biragoye kurushaho kwicuza. Buriya ngo gutegereza ni ikintu kigora ariko buriya noneho kwicuza ni ikintu kigora kurushaho. Ndagira ngo mwumve aya magambo. Buriya ushobora kwihangana mbega bikakugora gutegereza ikintu runaka ariko noneho kwicuza byo ngo bigoye kurushaho. When you're angry, stay silent. Niba uzi yuko ufite umujinya cyangwa mbega niba uzi ko ufite uburakari ihangane cyangwa se iturize. Niba uzi ko ufite uburakari cyangwa se ufite umujinya mbega ba bantu barakara mbega bagashaka kugaragaza kamere zabo mujye mwicecekera. Niki itegeko hano rivuga mbega itegeko ry'ubuzima. Niba uzi ko ufite umujinya iturize. You have 3 choices in life. Buriya mu buzima ufite amahitamo 3. Ufite amahitamo angahe? 3. Kuvuga ngo aya mahitamo rero nayo tugiye kuyareba buriya. Ufite amahitamo 3. You can watch things happen. Ushobora kubona ibintu biba. Ni kuvuga icyo ni ikintu cya mbere. Ushobora kubona ibintu biri kuba ukaba wanituriza mbega ukabona ikintu kiri kuba ukituriza. Things happen. Kandi ushobora no gutuma ikintu kibaho. Ushobora gutuma ibintu bibaho, ushobora kureba ibintu bibaho. That's okay. Or wonder what the hell happened. Cyangwa se ugashidikanya ku byabaye cyangwa se mbega ugatangira gushidikanya mbega ku bintu bigomba kuba. Uri kumva? Ibyo ni ibintu ugomba kuba uzirikana. Icyambere ushobora kubona ibintu biri kuba mbega kurebera ibintu biri kuba cyangwa se ugatuma ibintu bibaho cyangwa se mbega ukaba uri wa muntu ushidikanya cyangwa se uteganya ko ibintu mbega ugashidikanya ku byabayeho. Ayo ni amahitamo 3. Wowe icyo ugomba guhitamo ni kimwe. Amahitamo 3 ariko buriya uruhande rwiza ni ugutuma ibintu bibaho. Ugomba mbega kuba ufite inshingano zo kuba watuma ibintu bibaho. Stay strong even when things begin to fall apart. Stay. Ngo guma ukomeye cyangwa se mbega ihagarareho kabone n'ubwo ibintu mbega byatangira kuzamba. Guma ukomeye. Strong. You're being judged no matter what. Mbega buri wese aba ari kuvuga ati uriya muntu bimeze bite mbega buri wese akuvugaho ariko ibyo ntacyo bitwaye. So be who you want to be. Wowe komeza kuba ubushaka kuba we. Muri kubyumva ariko ni ukuvuga ngo wowe komeza ube ubushaka kuba we. Ni ukuvuga ngo aha ngaha wowe icyo ugomba kuba ugomba kwihagararaho ugakomeza kuba wa muntu ushaka kuba we. Mbega buri wese abavuga ati uriya muntu bimeze bitya ariko wowe komeza urye karume ugume mu buzima mbega wumva ushaka kubamo. You don't have to win every argument. Nago mbega wowe nago ugomba
gutsinda cyangwa se kugaragaza ko buri kimwe mbega bavuze ari ukuri mbega wowe mbega uko ugomba kugaragaza ukuri kwawe kuri buri kimwe bavuze ntabwo wabishobora pe ntabwo watsinda buri muntu wese ntabwo wamuhakanya ngo bikunde. Icyo ugomba wowe icyo usabwa nuko ugomba kuba ushaka kuba we. Agree to disagree. Mbega wowe iga kwemera, mbega iga cyangwa se emera kutemera. Wowe gwemere kutemera pe. Wige mbega kutemera ibintu, mbega umuntu avuga ibintu mbega ukabyanga wowe gusa ukituriza, hasigaye wowe ugashyira mbega ugakomeza guharanira ushaka kuba we. No regrets, just lessons. No work. Nukuvuga ngo na kwicuza mbega kwicuza ubikureho, ahubwo wowe ufata amasomo. Just acceptance. Ntuhangayike, ahubwo wowe icyo ugomba gufata ni ukwemera. Wihangayika, ahubwo emera. No expectations, just gratitude. Ikindi ahangaha wowe ntugateganya ibintu cyangwa se mbega ntukitegura ibintu, ahubwo wowe ugomba gushima mbega ibyo umaze kugeraho. Kuvuga ngo bya bindi by'abantu bavuga ati bino bizaba mbega bizabigeraho, ahubwo wowe shima ibyo umaze kugeraho. Life is too short. Ikindi hano baratubwira ngo ubuzima ni bugufi cyane. Icyo kintu nanone mucaho akarongo cyangwa se mbega mureba ahantu mukandika, ubuzima ni bugufi cyane. Ikadukomeza. The calmer you are, the clearer you think. Ikindi mbega ubwitonzi mbega wowe ufite niko urushaho gutekereza neza. Mbega kuba witonze mbega wariye karume niko gutekereza neza, mbega ugatekereza ibintu byumvikana. The more you are interested in others, the more interesting they find you. Nukuvuga ngo uko ushishikaye mu bandi bantu mbega uko ugaragaza mbega uko ukunda abandi bantu cyangwa se mbega kubitayeho, ni nako nabo bakubona ko uri umuntu mwiza cyangwa se uri umuntu ushimishije. Mbega kwa kundi mbega ugaragaza ko ukunze ibintu cyangwa se ukunze abantu, ni nako nabo mbega bagufata nk'umuntu w'agaciro cyangwa se wa muntu mbega w'ingenzi ushishikaye mu byo akora. To be interesting, be interested. Nukuvuga ngo kugira ngo ube wa muntu ushimishije cyangwa se wa muntu buri wese abona akavuga ati wowe urashimishije pe, ugomba kuba uri wa muntu ushishikaye. If you are not falling down, occasionally you are just Ikindi ahangaha bari kutubwira ngo niba uri wa muntu utajya ugera hasi, wa muntu mbega utagwa hasi, ngo rimwe na rimwe uba uri gutakaza amafaranga cyangwa se hari ikiguzi uba uri gutanga. Mbega niba uri wa muntu uhora mbega uryoshye, mbega wa muntu ugaragara ko nta kintu na kimwe mbega kimuvuna, ari wa muntu mbega utabona ububabare habe na gato, ibyo ngibyo bigaragaza ko uri wa muntu uri gutanga ikiguzi cyo hejuru. Ako kantu mukumve. Ni ukuvuga ngo niba mbega uzi yuko wowe utajya mbega wumva wageze hasi wumve ngo wakubiswe habe na rimwe na rimwe ngo uri gutanga ikiguzi, mbega hari amafaranga cyangwa se hari ikiguzi uba uri gutanga. Mbega ugasanga hari ikintu uhora utanga kugira ngo mbega utagera hasi. Boasting. Hatred is a curse that does not affect the hated. It only poisons the hater. Nukuvuga ngo urwango ni nk'umuvumo. Urwango ni umuvumo, ariko uwo muvumo nta na kimwe cyangwa se nta n'ingaruka ugira kuri wa muntu bavumye. Ahubwo urwo rwango ni wa muvumo uza ukangiza nyir'urwango. Icyo kintu mucyumve. Niba uzi yuko mbega urwango mbega murabona urwango mpiga kwa kuntu umuntu asa akavuga ati arakwanga, buriya urwo rwango ni umuvumo ugarukira nyirawo.
mbega ni umuvumo ugarukira nyir'urwo rwango. Uwo muvumo nta ngaruka ugira kuri wa muntu mbega bari kurutongera. Release a grudge as if it was poison. Ikindi mbega ibintu by'inzika mubireke. Hano bari kutubwira ngo inzika yihorere mbega uyifate nkaho ari uburozi. Inzika mbega ujye uyifata nkaho ari uburozi pe. Bushobora no kukwangiza. Mbega murabizi buriya kugira inzika ntabwo ari sawa. Muzagereka muba abantu b'abanyamadini mujye mumera nkanjye. Buri ibintu by'amadini ndabyemera cyane. Niyo mpamvu nkunda no kuramya. Ngaramya Uwiteka. Niko bigomba kugenda. Tuzajye turamya Uwiteka. Ibintu by'inzika ubundi inzika ni ibiki? We suffer more in imagination than in reality. Usanga mbega bari kutubwira ngo ahangaha buriya ngo akenshi tubabarira muri bya bintu tuba dutekereza. Buriya ngo ibintu dutekereza tubabariramo cyane kurusha ibyo mbega tunyuramo mbega bya bintu by'ukuri tubona. Nibyo mbega tubabarira mu byo dutekereza kurusha bya bintu tunyuramo mbega bigaragara pe. Kuvuga ngo tubabarira mu ntekerezo kurusha mu kuri. People change. Love hurts. Friends leave. Ikindi ugomba kumenya ngo abantu barahinduka. Abantu barahinduka. Urwango rurababa, urukundo rurababaza. Buriya ngo urukundo rurababaza, noneho inshuti nazo zikagenda. Aka kantu mukumve neza. Abantu barahinduka. Urwango noneho abantu barahinduka, urukundo rukakubabaza, hanyuma inshuti nazo zikagenda. Hasigaye noneho ibintu bikagenda nabi. Go wrong, but remember that life goes on. Ariko wibuka ko ubuzima burakomeza. Icyo kintu ugomba kukibuka. Ubuzima burakomeza nyuma y'ibyo byose. Abantu barahinduka, urukundo rukakubabaza, wararuhozemo, inshuti zikagusiga mbega zikaguta, ibintu mbega ukabona ko byagenze nabi. Ariko nyuma y'ibyo byose ubuzima burakomeza. Learn to say no. Noneho nyuma y'ibyo byose uzige kuvuga ijambo oya. Uzige kuvuga ijambo oya. Without explaining yourself. Utigize utanga igisobanuro na kimwe kuri wowe. Mbega uzige kuvuga oya utisobanuye habe na rimwe. We uzajya wivugira oya. Ibisobanuro ubyihorere. Kwisobanura buriya ntabwo ari ngombwa. Kwisobanura ntabwo ari ngombwa pe. Be a good person, but don't. Uzabe umuntu mwiza. Ahangaha mbega baba bari kutubwira bati mbega wige kuba umuntu mwiza. Waste your time proving it. Ariko ntuzatakaze igihe cyawe mbega ushaka kubigaragaza ko uri umuntu mwiza. Aka ni akantu k'ingenzi. Wowe ba umuntu mwiza, ariko ntuzigere uta umwanya wawe ushaka kugaragaza ko uri umuntu mwiza. Ibi ni ibintu byumvikana pe. Never tell your friends your plans. Stop putting too much trust in them. Ikindi kintu ugomba kuba uzi cyangwa se irindi tegeko, buriya ngo ntuzabwire inshuti zawe imipango yawe cyangwa se imigambi yawe. Mbega hari abantu usanga mbega bahora barondogora ati ngiye ndashaka kugera kuri iki, ejo nzakora iki. Hari igihe usanga muri izo nshuti uri kwita inshuti harimo abanzi bawe bakubuza kugera kuri iyo migambi yawe. Buriya ngo imipango yawe ntukayibwire inshuti zawe. Hagarika kubizera birenze. Hagarika kwizera inshuti zawe birenze. Don't let anyone know what you're doing until it's done. Wigira umuntu ubwira icyo uri gukora cyangwa se ibyo uri gukora kugeza igihe birangiriye. Niho azagira umuntu mbega ubwira uri gukora ibi n'ibi oya. Ahubwo wowe icyo ugomba gukora ni uguceceka mbega ukagomeza ukabikora kugeza igihe birangiriye. If you want to be trusted, be honest. Niba ushaka kwizerwa cyangwa se mbega niba ushaka mbega ko abantu bakwizera cyangwa se mbega ushaka kurema icyizere mu bantu,
ugomba kuba inyangamugayo. Ugomba kuba inyangamugayo kugira ngo mbega abantu bakubonemo mbega nk'umuntu wizerwa cyangwa se umwizerwa. The only person that cares about your hopes and dreams is you. Mbega umuntu wita ku nzozi zawe n'ibyifuzo byawe ni wowe ubwawe. Nta wundi muntu buriya wita ku byifuzo byawe, ku nzozi zawe, oya, buriya ni wowe ubwawe ugomba kumenya ngo ufite ibi byifuzo cyangwa se byifuzo kugera kuri ibi ngibi, cyangwa se ndashaka kugera kuri ibi ngibi. Mbega icyo nizera ko nzageraho ni iki ngiki, cyangwa se mbega ibyo inzozi zifite ni izi ngizi, ni cyewe ubwanjye ugomba kubyimenyera nkabyitaho, nta wundi muntu uzaza kubyitaho. The only person that is going to make them happen is you. Kandi umuntu ugiye gutuma ibyo byose bibaho ni wowe ubwawe, nta wundi muntu uzatuma izo nzozi zawe zigeraho, ibyo mbega ibyo wifuza kugeraho bigeraho, ni wowe ubwawe. Banza wimenye. Forget what hurts you, but never forget what it taught you. Buriya uzibagirwe ibintu bikubabaza. Biriya bintu bikubabaza uzabyibagirwe, ariko ntuzigere wibagirwa biriya bintu bigusigira isomo, mbega ugasanga mbega bya bintu biguha isomo, ntuzabyibagirwe. Ariko biriya bintu bikubabaza uzajya mbega ubyiyibagiza, kuko iyo ubyibutse urongera ukababara. Ariko biriya bintu bigusigira isomo, mbega ugasanga hari mbega uri kwiga gishyashya, biriya bintu ntuzabyibagirwe, kuko muri ubu buzima tubayeho dukeneye kwiga buri munsi. Mastering others is strength. Buriya mbega guhora tureba mbega ibintu byanditswe, mbega tugakurikirana mbega abanditsi bagiye batandukanye, biriya bintu ngo nizo mbaraga. Mbega ahangaha burashaka kutubwira ko gusoma mbega niho imbaraga zituruka. Gusoma mbega abantu banditse ibi n'ibi bintu bizatuma mbega bizatumarira iki, mbega nka binumva nkora, mbega mukunde gusoma pe, mukunde gusoma. Bari kutubwira ko mbega biriya bintu ni imbaraga. Mastering yourself is true power. Ikindi kandi kwikurikirana wowe ubwawe ukimenya ukiyobora nizo mbaraga za nyazo. Even the nicest people have their limits. Ndetse nabariya abantu mbega ubona ko ari beza nabo bafite aho bagarukira. Buriya abantu mbega ubona ngo ni beza, ngo bafasha buri umwe, buriya nabo bafite aho bagarukira, bafite umupaka ntarengwa, baba bafite ahantu bagomba kugarukira. Your direction is more important than your speed. Buriya nanone ikindi icyerekezo cyawe ni cyiza cyane, cyangwa se ni icy'ingenzi kurusha umuvuduko ufite. Buriya we mbega murabona ushobora kuba ufite mbega umuvuduko mbega uri hejuru cyane, ariko iyo nta cyerekezo ufite ibyo byose aba ari ubusa. Ibyo ngibyo nibutsa abantu mbega bantu birukanga badafite icyerekezo, biriya bintu ntabwo ari byo. Banza umenya aho uri kujya, ese uri kujya hehe? Mbega bari kutubwira ko ahangaha kugenda mbega nta cyerekezo ntacyo bimaze pe, niyo waba ufite umuvuduko uri hejuru y'100. Mujya mubibona ngira ngo imodoka zihuta cyane nizo zikunze gukora impanuka. Buriya na akenshi nyine ubona ko na uyitwaye nta cyerekezo. Gusa ahangaha bari kutubwira ngo mbega buriya icyerekezo cyawe kiruta umuvuduko ufite. Control your thoughts, or your thoughts will control you. Genzura ibitekerezo byawe cyangwa se byo bizakugenzura. Ugomba kugenzura ibitekerezo byawe cyangwa se ukareka byo bikazakugenzura. Don't overshare. Privacy is power. Buriya mbega ntukazajye buri kimwe cyose ushaka kukigaragaza, mbega wumve ko buri kimwe mbega wifitemo wakibwira buri wese ujya. Buriya ngo ibanga ryawe cyangwa se ubwigenge bwawe, mbega ikintu wigengaho wowe nizo mbaraga zawe, mbega nizo mbaraga.
mbega ntukazajya mbega ushaka ko wasangiza buri kimwe cyose ufite, ahubwo biriya bintu mbega wowe wihariyeho nizo mbaraga zawe. Don't make a permanent decision based on temporary emotions. Buriya nanone ngo ntugafate icyemezo kirambye ku bintu by'akanya gato, mbega kuri ya marangamutima ugize mu kanya gatoya, ntukazajye ufatiraho imyanzuro ihoraho. Icyo kintu nacyo mu cyumva, ugasanga habaye agakosa runaka, noneho kubera agakosa kadatwaye n'umunota uhise ufata icyemezo cyangwa se umwanzuro uzamara nk'imyaka 5. Ujya ibyo ntabwo ari byo. To be the best, you must be able to handle the worst. Kugira ngo ube wa muntu mwiza, ugomba kubanza mbega ugaca muri bya bintu bibi, mbega ugakemura ya mage yose. Mbega ahangaha bashaka kukubwira ko kugira ngo ube umuntu mwiza, mbega wa muntu mbega ushoboye, nuko ugomba kubanza ugaca muri ibyo bibazo urimo, hasigaye ukabikemura. As long as you are alive, no obstacle is permanent. Buriya nta mbogamizi n'imwe igomba guhoraho fa kuba wowe ukiri muzima. Niba uzi yuko uri muzima, mbega nta mbogamizi n'imwe igomba kumbega kukwitambika, uba ugomba mbega kuyikura mu nzira, ukazuvunira mu mavi, usigaye ugakomeza. Ibyo ngibyo ugomba kumenya. You'll learn nothing from life if you think you're right all the time. Buriya igihe cyose uzatekereza ko uri wa muntu mbega ushoboye, mbega ugatekereza ko mbega utajya ukosa, icyo gihe uzaba uri kwibeshya cyane, kuko ahangaha bari kutubwira ngo niba utekereza ko uri wa muntu mbega w'umunyakuri buri gihe cyose, wumva ko ibintu byose uvuga ari ukuri, icyo gihe uzaba uri kwibeshya pe. Stay patient. The best things happen unexpectedly. Aha bari kutubwira kandi ngo mbega uzajya uhora uri wa muntu wihanga, mbega mujye mwihangana mu buzima bwanyu. Kuko ngibintu byiza akeshi biba bidateguje. Akeshi mbega ibintu byiza biba mbega mu buryo butunguranye. Niyo mpamvu wowe icyo ugomba gukora ni ukwihangana. Mbega ugasanga abantu bari guca mu bibazo, ugasanga mbega yabikomeje, yabigize mbega bya bintu mbega bihambaye nkaho mbega hari ikintu gikase cyabaye, ariko buriya ibintu akenshi ibintu byiza biba bidateguje. Never regret a day in your life. Good days give happiness. Mbega mu buzima bwawe ntihazagire umunsi n'umwe wicuza. Iminsi yose unyuramo ntihazagire umunsi n'umwe wicuza pe. Iminsi myiza niyo itanga ibyishimo. Bad days give experience. Ikindi kandi iminsi mibi nayo itanga ubumenyi cyangwa se itanga uburambe. Mbega iminsi myiza irakwigisha, iminsi mibi mbega iguha isomo, ariko iminsi myiza ikaguha ibyishimo, mu gihe iminsi mibi yo mbega iguha isomo. Worst days give lessons. Ariko noneho iminsi mibi kurushaho, iyo itanga icyitwa amasomo. Iminsi mibi kurushaho itanga amasomo. Best days give memories. Ikindi ya minsi noneho myiza kurushaho, tumaze kubona ngo iminsi mibi mbega ya minsi mibi igusigira isomo, igusigira mbega uburambe, ukaba wamenya ngo iki nakinyuzemo, nongera kukinyuramo nzitwara gutya. Noneho iminsi mibi kurushaho yo ikakwigisha, ikaguha isomo. Noneho ya minsi myiza kurushaho yo igusigira memories, cyangwa se ukazajya uhora wibuka ngo iyi minsi yagenze neza, mbega igusigira memories. Life is a one-time offer. Use it well. Ubuzima uzabubona ishuri imwe gusa, ariyo iyo ngiyo ufite. Mbega wumve ko iyi shuri ariyo ubayeho gusa. Niyo mpamvu ubuzima bwawe ugomba kubufata neza. Fata ubuzima bwawe neza, kuko nta bundi buzima uzongera kubona nyuma y'ubu buzima. Be yourself. People don't have to like you. Wowe iga kuba wenyine, wiga mbega no kuba waba wenyine igihe mbega abandi babuze, kuko abantu ntabwo bagomba kugukunda.
abantu ntabwo bagomba kugukunda, and you don't have to care. kandi nawe ntabwo ugomba kubyitaho. Abantu ntibagomba kugukunda, ariko nawe ntukwiye kubyitaho. Free yourself from society's advice. Mbega iga noneho kuva muri bya bintu bikugose, mbega bya bintu bitari byo, wige kubivamo pe. Iki ahangaha niko bari kukubwira, mbega wige kuva muri bya bintu bikugose, mbega bya bintu ubona mbega ko biguhambiriye za nama mbega za fake, kuko bakugira inama ukabyanga. Niba rubanda baguhaye inama byemere, wige mbega kuba uri wa muntu baha inama akumva. Most of them have no idea of what they're doing. Abenshi mbega ntabwo baba bazi noneho n'icyo bari gukora, mbega ugasanga umuntu ntabwo afite igitekerezo ku bintu ari gukora. First it hurts, then it makes you stronger. Mbere na mbere ibyo byose birabanza bikakubabaza, ariko nyuma yaho bikakugira umuntu ukomeye. Uri kubyumva? Mbere birakubabaza, mbere na mbere mbega birakubabaza, ariko nyuma yaho bikakugira wa muntu ukomeye. Normalize walking some paths alone because goals are personal. Iga kugenda mu nzira uri wenyine, kuko rimwe na rimwe cyangwa se akenshi intego akenshi aba ari izawe wenyine. Niyo mpamvu ukwiye kwiga kugenda mu nzira ya wenyine, kuko akenshi intego aba ari izawe. Hari umuntu ufite mbega, hari umuntu mbega ntabwo ushobora kuvuga ngo ufite intego ngo ni izawe ngo ndazigufitiye. Oya, intego ni izawe wenyine. Rero ugomba kwiga kugenda wenyine mu nzira. The family you create is more important than the family you come from. Buriya umuryango wowe ugiye kurema cyangwa se umuryango ushaka kurema ni uw'agaciro kurusha umuryango ukomokamo. Mbega urabona tugiye duturuka mu miryango itandukanye, cyangwa se mu miryango zigiye zitandukanye nka babajama banyu. Ariko icyo ugomba kumenya nuko umuryango wowe ugiye kwiremera uruta uwuturukamo. Life is short, live it. Ubuzima ni bugufi, ugomba kububaho. Ubuzima ni bugufi, rero bubeho pe. Love is rare, grab it. Ikindi, urukundo nanone ruboneka rimwe na rimwe. Buriya ngo urukundo mbega ni ka kantu kaboneka rimwe na rimwe, cyangwa se mbega urukundo ntabwo ruhoraho, cyangwa se ruboneka rimwe na rimwe. Niyo mpamvu rero ugomba kurukomeza. Anger is bad, dump it. Ikindi, umujinya ngo ni ikintu kibi cyane, rero umujinya ugomba kuwureka burundu. Ugomba kuwujugunya. Fear is awful, face it. Ikindi, ubwoba nanone ni ikintu kibi cyane, mbega gishobora no kukwica. Niyo mpamvu rero ugomba kugikemura, cyangwa se ugomba kuvana mu nzira. Ugomba mbega kwiga guca mu bwoba, kumva ko mbega ntabwo nta kintu gikwiye kugutera ubwoba. Memories are sweet, cherish them. Ikindi, bya bintu mbega uhora wibuka, bya bintu mbega biguhora mu mutwe, biriya bintu ngo ni ibintu byiza. Niyo mpamvu ugomba kubisingiza, cyangwa se ugomba mbega gukora ubishyize imbere. Drop 100 if you love the video. You may want to save this video for later and pass it to your friends who need it. God bless. Kirango mwabyumvise rero. Ni ukuvuga ngo ayo ni amategeko 100 mbega ugomba gukurikiza, mbega wowe ukomeje mbega kuba ubona ko hari ikintu ukwiye kugeraho. Ugomba gukurikiza ayo mategeko 100, kuko buriya ni byiza ko dukwiye mbega kubaho ubuzima twumva dushaka, ahubwo tudakwiye kubaho bwa buzima abandi bashaka ko tubamo, ahubwo twebwe nitwe dukwiye kwiremera ubuzima twumva dushaka kubamo. Tugomba mbega kuba bantu dushaka kubamo. Rero mwibutsa gukanda subscribe hasi aho ngaho kuri Niramba TV, kugira ngo ubutaha tuzajye twibanira gatanu ku kandi.